Birakureba. Okay. Ibyo nirirwa ngutuma kuri Rugema, nawe ubwawe birakureba. Nyiranambara, weho na Rugema, nzi neza yuko ibyinshi akora uba wamugiye mu matwi, no kuba nivugishwa buri munsi buri munsi ngutumaho ngo Rugema, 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 si ngombwa yuko mugutumaho, murafatanyije. Ndashaka kumenya aho mama wanjye ari. Ariko njye nakubwiye nti ibyo uri kumbwira ni ibintu numva bwa mbere mu matwi yanjye. Mama wawe ngewe nzi ko yapfuye. Ariko uzarekera kuba ikirumira habiri, nyiranambara. Ariko ariko ntukagira bigenze Imana. gute? Njyewe niko mbizi, ntago, okay, ntago nzi ahantu ari. Ntabwo uzi ahantu ari? Njyewe ntago mbizi pe. Se nyiranamba, kuki mushaka ko bino bintu bizamo abayobozi? Kandi nibizamo itegeko turaborohereza, tubabwiza umunwa. Nibizamo itegeko muzatwereka aho mama wacu ari. Ariko mukagira Imana, njyewe ntabyo nzi, ujye wibaza Rugema. Ni iki se Rugema akora wowe utabuze? Ko nzi ko amafuti yose muba muyafatanyije, ko nzi ko ibyo mukora byose muba mubifatanyije? Ibyo Ikindi njyewe kandi namaze kubimenya tumaze Rugema gushakana. yahindutse usibye ko mba mbona apfa we apfa kugerageza, noneho ajya kubera inyamaswa uba wamwinjiye mu matwi. Nta kintu na kimwe Rugema yakora wowe utakizi, nta kintu na kimwe Rugema yaba azi wowe utazi. Ni ukuvuga ngo niba Rugema azi aho mama wanjye ari, murafatanyije, nawe ubwawe urahazi. Njyewe amaze kunshaka afite umwana mutoya, nagiye kubona mbona arakuzanye uri agahinja gatoya cyane. Ubu nibwo wibutse kubimbwira? Ntabwo rero nzi ahantu mama wari, yambwiye ko mama wawe yapfuye. Ibindi Wewe bindi wewe ntabyo nzi. Nyiranambara, n'umutima wawe uranyakira urandira. None se wasanze nimba utararezwe, waje nk'ikivejuru ungana gutyo, uraza uguma hariya. Uranyakira gutyo gutyo ngo ni uko Rugema ngo anzanye mu rugo rwanyu ngo mundere nta mpamvu. Ibindi ntabwo ushaka nta. Ibindi nta kindi kintu ushaka kugira ngo nireguze kuri wowe. Ikizima ni uko ungana gutya, hari ibindi? Ese nyiranama, ubu ngubu uzahora muri ibi bibazo kuzageza ryari? Uyu mwana mwamubereye imfura. Buri munsi mujye mpora nicara mbabwira ngo mube imfura, mube imfura, mube imfura, kugeza ryari? Wamubwiye niba nyina aho bamushyinguye ukahamugeza, yaba akiri na muzima, mukamugeza aho nyina ari. Ariko se bararinda banjyana ku gituro cya mama ariho kubera iki, ko bazi neza aho mama wanjye ari? Kandi ndakomeza mbabwira ati ibi bintu tuvugisha umunwa nibigera mu buyobozi, nyiranamba, Reka mbanze muzajya nkubwire. kumunyereka mwambaye amapingu. Mu bazambara amapingu. Wowe n'umugabo Njyewe wawe ntabwo ndimo. mwigize ibyihebe. Njyewe ntabwo ndimo, nakubwije ukuri, nakubwiye ko njyewe ntazi ahantu mama wawe ari. Ntawe uzi. Kuvuga ngo mama wawe ariho, ntabwo njyewe mbizi pe. Se uyu mukobwa Iribagiza ndetse na Nyiranambara, ibyo biraza kuba byagenda gute, ko tubonye ko Iribagiza noneho yaje gushaka Nyiranambara, atari kiri gushaka Rugema wenyine, ahubwo na Nyiranambara ibyo ari gushakira Rugema nawe bimureba? Biraza kuba byagenda gute, ko tubonye ko batarimo bacana uwaka, kandi twamaze kubona ko mama Kanya nawe ashyigikiye uyu mukobwa Iribagiza? Araza kuba yavuga se ukuri kose azi kugira ngo Iribagiza agire buri kimwe cyose amenya? Byose rero tugiye kuba twabirebera hamwe, bibashe kuba byaranga filimi yacu episode igiye kuba yakurikira iyi ngiyi. Rero nimba tubashije kuba twagerana hano kuri uno munota, tukaba tukiri kumwe, ukaba uri kubona iryo jambo ryanditseho subscribe, ubanza urikandeho. Nurangiza ujye muri comment ushyiremo ibitekerezo byawe by'uburyo uri kubonamo filimi za Musaraba. Nimba nta n'ibitekerezo ufite, ushyiremo ama emoji y'umutima kugira ngo dukomeze kubana ibintu bimeze neza. Ni byinshi cyane tugiye gukomeza turebera hamwe byabashije kuba byaranga filimi yacu Inzira y'Umusaraba, kandi byabashije kuba byashimisha abantu benshi baraza kuba bareba filimi Inzira y'Umusaraba episode igiye kuba yakurikira iyi ngiyi, kubera ko ni ibintu byiza cyane kuba Iribagiza yatangiye kuba yatinyuka uyu mugore Nyiranambara ndetse na Rugema, kubera ko ashaka kuba yakitabaza amategeko noneho, kubera ko Nyiranambara na Rugema ntabwo barimo barumva ikintu arimo arabasaba. Kandi twebwe twamaze kubona ko icyo ari gushaka ni umubyeyi we. Kuri ino nshuro ntabwo arimo ashaka iriya mitungo y'ababyeyi bamusigiye, ahubwo kuri ino nshuro ashaka umubyeyi we kugira ngo akore ubukwe we na Cyusa. Urumva ko rero ari ibintu byiza cyane kuba Iribagiza yatangiye kuba yatekereza neza kubanza agashaka umubyeyi we mbere yo kuba yakora ubukwe. Ukumva ko ari Imana iri kugenda imufasha. Burya nawe nimba wemera ko Imana ikora ibitangaza igahindura ibintu, jya hasi muri comment wandikemo amena, kubera ko turi kugenda tubonamo ibintu byiza cyane hano muri ino filimi, kuba Iribagiza yarabashije kuba yakibuka, akaba atangiye kuba yavogera n'uyu mugore wa Rugema Nyiranambara, kubera ko Nyiranambara yaramureze, ariko kuri ino nshuro Iribagiza yatangiye kuba yamubwira buri. kimwe, ko agomba kuba yamwereka mama we. Nubwo Nyiranambara nawe twamaze kubona ko ibyo bitari byiza cyane, kubera ko Nyiranambara twamaze kubona ko Rugema atigeze ababwira ririya banga ko mama Iribagiza akiriho. Uri kumva ko rero niyo mpamvu Nyiranambara atigeze abwira ikintu na kimwe uyu mukobwa Iribagiza, kubera ko yamaze kuba yamenya ko mama wa Iribagiza yapfuye, kandi Rugema abemeza neza ko mama Iribagiza yapfuye, yuko twarabibonye we na Fabiola ahakana, Rugema ahakana ko mama Iribagiza akiriho. Se ibintu biraza kuba byagenda gute? Ubwo se Iribagiza se ari kurenganya uyu mugore Nyiranambara, kubera ko tutaramenya nimba ataramenya nawe nimba mama Iribagiza akiriho? Se uri kumva se niba bimenya bizagenda gute? Rero jyaho hasi muri comment ubashe kuba washyiramo ibitekerezo byawe by'uburyo uri kugenda ubonamo filimi y'umusaraba, yuko ni byinshi cyane turakomeza kugenda turebera hamwe, kandi iyi niyo channel yonyine ibasha kuba yabagezaho amakuru yose aza muri filimi Inzira y'Umusaraba. Koraho subscribe kugira ngo tuzajye tubasha kubana ibintu bimeze neza, yuko n'ikimenyimenyi niyo ufite n'abasubscribers benshi cyane bamaze kuba basobanukirwa buri kimwe cyose kiberamo hano, kandi ni byinshi cyane turagenda tugumya kuba twarebera hamwe, aho twamaze kubona ko uyu mukobwa Kanyana we ibyo bitameze neza, kubera ko Kanyana yakunze umuhungu kandi uwo muhungu atamukunda. Twamaze kubona ko yakunze musaza wa Iribagiza Rurangirwa. Kuri ino nshuro yicara amutekereza, kandi yasize n'ifoto ye muri telefone. Ese mubona ibya Kanyana bizagenda gute no gukomeza gukunda umuhungu w'abandi kandi abizi neza ko afite umukunzi? Twamaze kubona ko uwo mukunzi uyu mukobwa Kanyana akunda yahiswemo na Sylvie, ari umugore ubu yabaye umuntu wa Sylvie, yabaye nk'umugabo wa Sylvie. Se bizagenda gute? Uyu mukobwa imipango akomeje kuba yapanga, avuga ati azaruhuka ari uko uriya mugabo amwegukanye, kubera ko Kanyana na n'ubu ntago arava mu gahinda, kubera ko Sylvie ndetse na Rurangirwa barimo barakundana. Kuri ino nshuro akomeje kuba yagira agahinda kenshi cyane gakabije, kubera ko bamutwariye ngo umukunzi, kandi turabizi neza ntabwo uriya musore yigeze akundana n'uyu mukobwa. Ese mubona ibyo bizagenda gute? Rero mama wa Kanyana we ntabwo ashyigikiye umwanzuro w'uyu mukobwa we, kubera ko twamaze kubona ko mama Kanyana yaje akamubwira ati wowe mukobwa wanjye, ibintu urimo ni ubusazi, urabizi neza ko uriya musore yifitiye umukobwa akunda, wowe uri iki cye? Rero ni ibintu bitigeze bishimisha uyu mukobwa Kanyana ndetse na mama Kanyana, kubera ko mama Kanyana we ibyo byari bimeze neza muri ino minsi, ariko kuri ino nshuro abashije kuba yababazwa n'umukobwa we, kubera ko yamubwiye ati iriya foto afite muri taburo abashe kuba yayisiba kugira ngo atagumya kubabara, kubera ko uyu mukobwa nagumya kureba iriya foto ya Rurangirwa iri muri taburo ya telefone ye azagumya kubabara. Kandi twamaze kubona ko uriya mukobwa Sylvie ndetse na Rurangirwa badateze gutana, kandi barimo bategura n'ubukwe mu nyuma. Uri kumva ko Kanyana ibyo arimo byose arimo yishika, kubera ko twamaze kubona ko musaza wa Iribagiza ndetse n'uriya mukobwa Sylvie ibyabo byamaze kuba byamera neza, kandi bamaze kuba bategura n'uburyo bagomba kuba bakora ubukwe. Iribagiza na Cyusa bamaze kuba bakora ubukwe, nabo bazahita babukora. Rero urumva ko ari ibintu byiza cyane. Ni burya nawe nimba wemera ko Imana ikora ibitangaza igahindura ibintu, imigambi ya Kanyana ikabasha kuba yapfuba, kubera ko twamaze kubona ko afite imigambi itari myiza, jya hasi muri comment wandikemo amena kugira ngo dukomeze kubana ibintu bimeze neza. Kandi nimba uri kubona iryo jambo ryanditseho subscribe, banza urikandeho, nurangiza ujye muri comment ushyiremo ibitekerezo byawe by'uburyo uri kubonamo filimi Inzira y'Umusaraba. Niba nta n'ibitekerezo ufite, ushyiremo ama emoji y'umutima kugira ngo turebe ko kuri uno munota twari turi kumwe n'abantu babashije kuba badukurikira, yuko ni byinshi cyane tugikomeje kugenda tubonera hamwe hano muri ino filimi. Ese Kamarade we ibyo biraza kuba byagenda ute, ko twamaze kubona ko umugore we akomeje kuba yamubwira agahinda afite, kubera ko afite agahinda kenshi, kubera ko ahantu ari nta mutekano na mukeya afite, kubera ko Rugema ndetse n'abambari we ngo bari kurara bamukomangira? Niko Kamarade yamubwiye, kubera ko nta wundi muntu bafitanye inzika. Uri kumva ko rero ibintu bigiye kuba byaba bibi cyane hano muri ino filimi, kubera ko Kamarade yaragiye kuba yareka imirimo yo kuba yagira Iribagiza ineza, kubera ko twamaze kubona ko Iribagiza ndetse n'uriya musaza we hari ibintu na bikeya batagiye bazi ku by'ababyeyi be, ku rupfu rw'umubyeyi wa Iribagiza, papa we, ariko Kamarade aracyarimo abikurikirana. Se ibintu biraza kuba byagenda gute? Ni byinshi cyane rero dukomeje kugenda tubonamo hano muri ino filimi, kandi byabashije kuba byayiranga bikomeza no kuba byashimisha abantu babasha kuba badukurikira, kubera ko turi kugenda tureba akantu kamwe ku kandi. Se ni ibiki biba byaranze filimi yacu Inzira y'Umusaraba? Rero dukomeje kugenda tureba ibyabashije kuba byayiranga, kuba uriya Kamarade yanze kuba yakurikira umugore we, ahubwo akaba yemera kurwanira Iribagiza. Rero urumva ko ari ibintu byiza cyane Kamarade akomeje kuba yakora. Kubera ko umugore we atari mu bibazo bikomeye cyane, ariko Iribagiza we ari mu bibazo bikomeye cyane byo kubanza kuba yashaka umubyeyi we agahita ajyana Rugema mu mategeko. Urumva ko rero filimi yacu igiye kuba yagana ahandi hantu, hagiye kuba hazamo ibindi bintu byiza cyane kandi bikomeje kuba byashimisha abantu benshi babasha kuba badukurikira, bakabasha kuba basobanukirwa buri kimwe kibasha kuba cyatambuka hano muri ino filimi yacu Inzira y'Umusaraba. Kandi tugenda tuboneramo n'amasomo agiye atandukanye dukurikije ibintu twamagiye tubonamo hano muri ino filimi byamaze kuba byashimisha abantu benshi, bamaze kuba baryoherwa na bimwe byagiye biranga. Kandi twamaze kubona ko uriya muzamu wa hano kwa Rugema burya icyamukoreshaga kuba yasubiza Iribagiza hanze ntabwo ari ukuvuga ko yari yanze Iribagiza, ahubwo ni amategeko ya bosi we. Ariko kuri ino nshuro yabashije kuba yatera intambwe ikomeye cyane yo kuba yasaba imbabazi uno mukobwa Iribagiza, mu gihe yaraje kuba yareba Rugema ndetse na Nyiranambara hano mwa runo rugo, kubera ko Rugema yamaze kuba yahunga Iribagiza kugira ngo Iribagiza atabasha kuba yamubona. Rero yaraje kuba yareba Rugema, uyu mukozi noneho amusanga ku muryango, uyu muzamu wa hano kwa Rugema. Uno muzamu noneho yamwakiranye ubwuzu, kubera ko Iribagiza bari bagiye kumusaba imbabazi, agahita avuga ati: "Noneho ngo urongeye kuba wanangira." Rero uno muzamu yakoze igikorwa gikomeye cyane cyo kuba yabwiza Iribagiza ukuri, ko yamaze kuba yasobanukirwa ko hano hantu uno muzamu ari iwabo wa Iribagiza, kandi ari mu mitungo y'ababyeyi be, atagomba kuba yamusubiza inyuma, ahubwo agomba kuba yamubabarira, yuko ibyo yamukoreye ntabwo ari byiza byo kuba yamutangira amubuza kwinjira hano muri ino nzu. Se mubona ibintu biraza kuba byagenda gute? Se uyu muzamu yakoze igikorwa cyiza? Mujye aho hasi muri comment mubashe kuba mwatubwira, kubera ko ni ibintu byiza cyane uyu muzamu yabashije kuba yakora, kuba yasabye agatera intambwe ikomeye agasaba imbabazi Iribagiza ku byo yamukoreye, kubera ko yazaga hano mwa runo rugo akabasha kuba yamutangira. Ariko kuri ino nshuro yemeye kuba yasuzugura amategeko ya bosi we Rugema ndetse na Nyiranambara, kubera ko twamaze kubona ko na Nyiranambara atagishyigikiye ko Iribagiza yaza hano mwa runo rugo, ahubwo agomba kuba yahora akinze uriya muzamu kugira ngo Iribagiza na musaza we batazabasha kuza hano mwa runo rugo, kubera ko bamaze kubona ko ibyo bakoreye Iribagiza bidahagije, bashaka no kuba bamukorera ibindi, bashaka kuba bamwica bakamwicira na musaza. Urumva rero filimi yacu iri kugenda igana ahandi hantu tutari twiteze ko haraza kuba hagera, hari kugenda hagaragaramo ibindi bintu tutari twiteze. Se mubona biraza kuba byagenda gute? Rero nimba tubashije kuba twagerana hano tukiri kumwe, ukaba ukiri kubona ijambo ryanditseho subscribe, ubanza urikandeho, nurangiza ujya aho hasi muri comment ushyiremo ibitekerezo byawe by'uri kugenda ubonamo filimi za Musaraba. Niba nta n'ibitekerezo ufite, ushyiremo ama emoji y'umutima kugira ngo dukomeze kubana ibintu bimeze neza, yuko turi kugenda turebera hamwe ibintu byinshi bikomeje kuba byaranga filimi yacu Inzira y'Umusaraba, kubera ko iyi filimi ibasha kuba yatambukamo amasomo akomeye cyane. Kuba bano bakinnyi baba babakiniye filimi, haba hari isomo runaka bashaka kuba bakigisha. Ese wowe wabasha kuba wakuramo ayahe masomo? Ese ni uwuhe mukinnyi ujya ugufasha ukumva akinnye ibintu ukumva urabikunze? Jya hasi muri comment rero ubashe kuba wabitubwira kugira ngo dukomeze kubana ibintu bimeze neza, yuko ni byinshi cyane twamaze kubona hano muri ino filimi, dukomeje no kugenda tubona kandi byiza cyane, aho uyu mukobwa Iribagiza we ibyo bitangiye kuba byamera neza, kubera ko yatangiye kuba yatinyuka Rugema ndetse na Nyiranambara, akaza kuba yababaza umubyeyi we. Uri kumva ko rero ari ibintu byiza cyane. Kandi twamaze kubona ko Rugema na Nyiranambara na Fabiola bashaka kuba bahitana uyu mukobwa Iribagiza, ariko kubera ko umugambi w'Imana, burya Imana ikora ibitangaza igahindura ibintu, ntabwo Iribagiza yabasha kuba yapfa. Burya nawe nimba wizera Imana, kora kuri iryo jambo ryanditseho subscribe, nurangiza ujya hasi muri comment ushyiremo amena, kubera ko imigambi y'abanzi bawe ntabwo ibasha kuba yacamo, Imana ibasha kuba yagucira izindi nzira. Uri kumva rero ko filimi yacu itangiye kuba yagana ahandi hantu haryoshye cyane, hatangiye kuba hazamo ibintu bitangiye kuba byadutungura tutari twiteze ko biraza kuba byazamo, aho twamaze kubona ko uriya muzamu hano kwa Rugema we yamaze kuba yasaba imbabazi Iribagiza, kubera ko ibintu yamukoreye atari byiza cyane, kuba yaza hano muri runo rugo iwabo akabasha kuba yamuheza ku muryango, akabasha kuba yamwirukana ku nabi. Ariko kuri ino nshuro yateye intambwe ikomeye cyane yo kuba yabwira Iribagiza ikiri ku mutima we, abasha kuba yamusaba imbabazi. Urumva ko rero ari ibintu byiza cyane bikomeje kuba byaranga filimi yacu. Kandi twamaze kubona ko uyu mugabo Kamarade nawe yateye intambwe ikomeye cyane, agahakanira umugore we ko atagomba kuba yataha, ahubwo agomba kuba yafasha Iribagiza kugeza Iribagiza amashije kuba yabona umubyeyi we, kandi akabasha kuba yashyira Rugema mu butabera. Uri kumva ko burya umugore wa Kamarade ni Imana nayo yabashije kuba yamukoresha kugira ngo yizere umugabo we. Umugore niwe wemeye kujya. kujya gucumbika, ariko aracyafite amatsiko amenshi cyane, avuga ati uwo Iribagiza ni muntu ki, cyangwa ni umugore wawe wa kabiri? Uri kumva ko rero filimi yacu itangiye kuba yagana ahandi hantu. Rero nimba tubashije kuba twajyana kuri uyu munota tukiri kumwe, ukaba ukiri kubona ijambo ryanditseho subscribe, rikandeho, nurangiza ujye muri comment ushyiremo ibitekerezo byawe by'uburyo uri kubonamo filimi za Musaraba.